Ese guys, muratekereza ibi bintu biri buze kuba byagenda bite nyuma y'uko Tricia Lewis amubwije ukuri, akamubwira rwose, aho mwabonye ko yamubwiye anarakaye n'umujinya mwinshi, akamubwira ko atamukunda ndetse atamwiyumvamo, ibi byose abamukorera aba arimo kumubangamira kuko atanamukunda. Ibi ngibi Tricia byakomeje kumurakaza, aragenda. Ubwo yari aryamye we na Nana, yari arimo kurira. Nana amubajije icyamubayeho, yari yatinze kuba yamubwira icyamubayeho, ariko byageze aho aravuga ati: "Ese Lewis yaba ari muzima?" Ati: "Rwose ndangira aho wabonye wa mukobwa ngo ni Alice, mbashe kuba najya kumubaza ahantu yarogeshereje Lewis, maze mubwire asubireyo ajye kumurogoza." Ese ibi bintu biri buze kuba bizagenda bite guys? Reka nongere mbashimire mu bakunzi bacu mudahwema kudukurikira, nsabe wowe ugeze kuri channel bwa mbere gukanda subscribe, ufungure n'inzogera, maze dukomeze kubana muri biganiro gatanu kuri gatanu. Ibitekerezo byanyu ni ingenzi, ndabasaba kugira ngo mukomeze mubane natwe, mudusangiza ibitekerezo byanyu, mutubwire uko ibintu muri gutekereza biruze kuba byagenda nyuma y'uko Tricia noneho abwijwe ukuri bya nyabyo. Noneho ahise abona ko nta mikino irimo. Ubundi bwo yumvaga ko Lewis yabaga ari kwikinira, yabaga ari kumubeshya, ariko ubu ngubu bitewe n'uburakari abimubwiranye, ahise rwose abyumva, kuko mwabonye ukuntu yahise yitsibura, ahita asubira mu rugo. Yahise agenda. Ubwo yari azaniye Lewis ji, Lewis yamubwiye nabi, aramubwira ati: "Rwose Tricia, mpora mbikubwira, ibi bintu uba urimo gukora uba urimo kumbangamira, kandi nta nubwo nkukunda." Tricia yisajije aravuga ati: "Lewis, ntago bishoboka." Ariko Lewis yakomeje kumubera ibamba, maze Tricia ahita asubirayo, aravuga ati: "Sawa." Ubwo bari baryamye rero we na Nana, nibwo yahise amubaza ahantu uriya mukobwa yaba ari, uriya mukobwa Alice, kugira ngo abashe kuba yajya kumureba, amubaze aho yagiye kurogeshereza Lewis. Ariko mu by'ukuri turabizi neza ko Alice atigeze arogesha Lewis, ahubwo ni urukundo ruri hagati yabo. Lewis yamukunze, ndetse na Alice nawe akaba akunda Lewis. Ese guys, ibi bintu muratekereza biruze kuba byagenda bite, ko barimo gushaka kuba bajya kureba Alice ngo babe bamuhitana kugira ngo ibi bintu bibashe kuba byarangira? Mwumvise ukuntu Nana yari arimo kugira inama Tricia, arimo kumubwira ati: "Niyo twamwica tukamukuraho, ariko ukaba wabaho ufite amahoro uri gukundana na Lewis." Ariko Tricia yahise amubaza ati: "Se ubwo ngubwo turamutse tumwicishije mu ubwo uburozi buri muri Lewis bwamuvamo?" Ati: "Ni ukumanza twajya kumureba, tukamubwira akajya kumurogoza, maze uburozi bukaba bwamuvamo, kugira ngo Lewis yongere kuba yanyumvamo." Ese guys, ibi bintu bizaba byaherera he, ko tubona ibintu bikomeje kuba byagorana? Tricia mubonye ko rwose noneho agiye yakumva ko yari amaze iminsi atumva Lewis amubwira ati: "Ubu urimo kumbangamira," ariko ibi ngibi ngira ngo mwabonaga ko atabyumvaga habe na gato, ahubwo yabifataga nk'ibisanzwe, akabifata nka blague. Ariko ngira ngo ubu ngubu ho ahise abona ko Lewis ari sérieux, kuko yabimubwiye arakaye cyane. Ese bizaba byaherera? Reka mbasabe kugira ngo mudusangize ibitekerezo byanyu, ariko mukomeze gukanda subscribe hano kuri uru rubuga rw'abakunzi b'iyi filime. Ndabakunda cyane, ciao ciao.